abantu benshi bagwa muri dushe bakaba bagira ibyo byago byo kuba bakomereka cyane cyangwa se bakanapfa, abenshi nabo mu mujyi. Ngira ngo twiteguye tubona ko nko muri no minsi bigenda byiyongera. Turasubije rero inshuti bakunze ibiganiro byacu, twizera ko meze neza muri kakanya twahariye guhugurana ku ngingo zitandukanye, ingingo runaka. Turagira ngo aka kanya tuganire ku ngingo yerekeye ubuzima. Tujya twumva bivugwa cyane mu Rwanda, kumva abantu baravuga ngo runaka ngo yituye muri dushe ngo arapfa, ngo nta muntu ujya witura muri dushe ngo akire. Turagira ngo rero tubibaze inzobere mu by'ubuvuzi, akaba ari umuganga ujya wakira abantu baza barembye, harimo nabo ngabo wenda bashobora kuba bagize ibibazo nk'ibyo byo kuba bagwa muri dushe. Tukaba tugira ngo tumusabe atwibwire, hanyuma dukomeze ikiganiro tuziranye. Murakoze cyane. Nitwa Dr. Ndebwanimana Vincent, nkaba ndi umuganga w'inzobere mu kuvura inkomere n'indembe, emergency and critical care. Dr. twagira ngo tukubaze, tujya twumva bivugwa ko abantu iyo baguye muri dushe hari n'abagera aho bavuga bati nta muntu ugwa muri dushe ngo akire. Mujya kuko birashoboka ko umuntu yagwa muri dushe nta bundi burwayi yari afite, kubera byonyine kugwa muri dushe, kuko umuntu mu busanzwe aragwa akagwa muri dushe agahita apfa kubera ko ari dushe akaba aricyo kimwica. Ngira ngo ni ikibazo cyiza cyane, kandi nk'uko bivuga hari ababa babivuga gutyo, cyane cyane bagendeye kumwe nk'umuvandimwe cyangwa nk'inshuti byaba byarabayeho. Ntabwo ari ibintu navuga bishyashya mu Rwanda gusa, n'ahandi biraba. Ahubwo nakwibaza nti kuki abo ngabo batibaza impamvu uguye mu muhanda wenda yazize impanuka nawe atabaho, kuko abenshi n'ubundi tuzi ko abaguye mu muhanda bazize impanuka y'imodoka nabo benshi ntibabaho. Kuki bashishikarira cyane kuri kubaguye muri dushe? Mu muhanda baravuga batari icyamukomerekeje, wenda yagize accident, hagira ikintu cy'imodoka kiramwica nyine agwa gutyo. Ariko muri dushe aravuga ngo iyo unyereye ukagwa byonyine muri dushe, kuko kugwa abantu baranyerera barasitara, nuko hatarimo ibyuma byamwica, ngo ariko byonyine kubera ko yaguye muri dushe ibyo ngo bitabimwica. Ubivuze neza cyane. Igisubizo cya mbere bakihaye, uravuze ngo iyo unyereye ukagwa. Mu by'ukuri nk'ubu ngubu urebye nabo babivuga, abona ko abantu benshi bagwa muri dushe bakaba bagira ibyo byago byo kuba bakomereka cyane cyangwa se bakanapfa, abenshi nabo mu mujyi. Ngira ngo twiteguye tubona ko nko muri no minsi bigenda byiyongera bitewe n'uburyo imyubakire igenda itera imbere. Abantu benshi ubu ngubu mbere bashyiragamo sima, ubu bari gushyiramo amakaro. Ugasanga bashyizemo dekoro z'ibirahure, ugasanga bashyizemo wash basin hariya turiya bakarabiramo. Utwo ngutwo ni ibintu bishobora gukomeretsa umuntu uramutse ubyituyeho. Icya mbere, muri dushe haranyerera. Icya kabiri, noneho hari n'ibindi bimeze nk'imitako bigiye biba ku nkuta umuntu ashobora kwituraho. Ibyo ngibyo nibyo mbona bishobora gutuma umuntu yagwa muri dushe akaba yakomereka cyangwa se akanapfa, nk'uko no mu muhanda bigenda. Hari benshi twaganiriye nde bakajya bagira ngo impamvu ngo umuntu apfa akigwa muri dushe, ngo iyo umuntu arimo gukaraba hari ukuntu umubiri we ngo biba yagiye ahandi, nk'uko iyo umuntu aryamye agasinzira umubiri we uri ahandi hantu. Bagakeka ko iyo umuntu aguye muri dushe akenshi wenda kuriya wenda asinzira ari kwimenaho amazi, bakeka ko umubiri uba wagiye niba nayita mu bundi buzima, bakaba bakeka ko yari impamvu. Ibyo ntabwo ari byo. Ibyo ngibyo navuga uko bishoboka ku ruhande rumwe, kandi no muri kimwe kizwi gishobora gutuma umuntu ashobora kugira ibyago byo kugwa. Urugero nk'amazi akarabwa muri dushe, burya umubiri ugira uburyo ukontorora ibitubaho byose, ibyo bita autonomic response. Ni ukuvuga ngo umubiri wawe iyo ubonye ikintu, wabishaka utabishaka, hari reaction ugira, kandi iyo reaction ibayeho akenshi bigaruka ku mutima. Aida umutima ugatera cyane cyangwa se ugatera buhoro. Uburyo rero umubiri wacu ukoze usanga ko
urugero niba ukarabye nk'amazi akonje, uzasanga ko umubiri nawo uzagerageza nk'umutima ugatera cyane, ugerageza kuba watuma warwanya bwa bukonje bw'amazi aturutse hanze. Ibyo ngibyo birasanzwe, ariko noneho nk'uko twigeze kubivugaho ushobora kuba usangamo n'ikindi kibazo. Ubwo uko umubiri ukora hari uko umutima ushobora gutera cyane ugamije kurwanya bwa bukonje bw'amazi waba ukarabye, ariko simvuga akonje gusa, nashyushye ubwo birashoboka, kuko uramutse ufashe nk'amazi ashyushye cyane akagwituraho ku mubiri, bigendereye kuba umubiri noneho wakora reaction wo kuba wakohereza amaraso ku ruhu kugira ngo uyakonjeshe. Icyo gihe bituma umutima ukora cyane. Kimwe mu bushakashatsi bwagaragaye nko ku bantu bakiri batoya, hari icyo bita vasovagal reflex. Ni ukuvuga ngo iyo ugize ubwoba, automatikoma umutima wawe cyangwa se umubiri wawe utangira kuzamura ibipimo mu rwego rwo kwirwanaho. Ariko noneho umubiri nanone ufite ubushobozi bwo kuza ukakubwira bwo kumanura bya bipimo umubiri wawe utangiye kuzamura. Ibyo ngibyo rero nk'uko ushobora kuba wenda n'urugero ubonye amaso akwituyeho ukumva ugize nk'akantu kameze nka stress, umutima ukaba wazamuka cyane ugambiriye kuba wari uri kugarurwanya iyo stress, cyangwa se iyo stress itewe n'ubukonje. Cya gice noneho cy'umubiri gishinzwe kuba cyabiregulariza nacyo kigahita kizaho. Ni ukuvuga habayeho kuzamuka, ikindi gice cy'umubiri nacyo kikaza kivuga kiti gabanya, nta kibazo. Ibyo ngibyo nko ku bantu bakiri batoya bishobora kuba gutuma bagira navuga nk'urwo ruhurirane, bishobora gutuma bagira nk'icyo twakwita nk'isereri ishobora gutuma umuntu yakwitura hasi. Ibyo ngibyo wenda niko twagerageza kubisobanura bigenderanye n'icyo gice mwari muvuzeho cyo gukaraba, yaba amazi akonje cyangwa se ashyushye. Dukurikije ibyo bisobanuro uduhaye ko bitewe no gukaraba amazi niba ashyushye cyangwa akonje, hari ukuntu bituma umubiri ushaka ibisubizo byo kuba wakemura icyo kibazo, niba amazi akonje cyane cyangwa ashyushye, kugira ngo umubiri umererwe neza. Twagira ngo tumenye ubundi gukaraba se ubundi hari amazi tubye akonje cyane umuntu atakabaye akaraba, cyangwa nashyushye cyane umuntu atakabaye akaraba? Ubajije ikibazo cyiza cyane. Ni ukuvuga ngo amazi yose atuma umubiri, ubundi wakagombye gukaraba amazi ari mu gipimo cy'umubiri cy'ubushyuhe cyangwa se cy'ubushyuhe umubiri wawe ufite. Ni ukuvuga ngo wenda nimba ufite dogere 37 cyangwa se wenda 38, urabizi ko abenshi ntabwo tuba turi aho ngaho hagati 37 kugeza kuri 36, ntabwo uzajya gukaraba amazi afite dogere 50 ngo umubiri wawe utagiraho reaction. Ni ukuvuga ngo twakagombye kuba dukaraba amazi ari mu gipimo cy'ubushyuhe bw'umubiri wacu n'ubundi. Tukiri kuri icyo rero twagira ngo tumenye mbere y'ukuntu umuntu ajya wenda muri dushe, ni ibiki akaba yitwararika kugira ngo ataba yagira ingorane zishobora kuba zatuma wenda yitura hasi, hakaba haba n'ibyo byago byo gukomereka cyangwa no kuba yapfa, umuntu yakaba yabigenza ati? Twabivuzeho cyane, ariko dutinze ku mwanya tuvuga ku kintu cyo gukaraba kubera ko nicyo mwari mumbajijeho. Ariko ubushakashatsi bwakozwe bwagaragajwe ko abantu benshi ntabwo bari muri icyo cyiciro cy'abazira amazi. Ntabwo ari bari mu cyiciro cy'abazira amazi ngo nakarabye amazi akonje cyane. Twese bitubaho. Akenshi ujya muri dushe ukumva nyine n'abantu babasha kubona nk'amazi, nka dushe zishobora kuvanga amazi ashyushye n'akonje. Hari igihe wibeshye ugafungura igice kirimo amazi akonje cyane cyangwa ashyushye cyane, ukumva umubiri ubaye nk'uwikanga. Ariko mu by'ukuri ubushakashatsi bwagaragaje nuko abantu benshi ntabwo bari muri icyo cyiciro, ahubwo byagaragaje ko ni ibintu bishobora kuba ku bantu b'imyaka yose, ariko cyane cyane abantu bari hagati y'imyaka 40 kugeza kuri 60. Ibyo ngibyo bigendanye n'imibereho yacu ya buri navuga y'uburyo dukura. Urumva ni imyaka uba uri kuva mu myaka y'ubutoya ugana mu myaka nakwita
imyaka y'ubusaza. Ibyo ngibyo rero bihurirana nuko akenshi uba ugeze muri ya myaka ifite uburwayi bwihariye. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abagera kuri 32% bagize icyo cyiciro cyo kugwa muri dushe abenshi bari bafite za diabete. Abagera kuri 40% bari bafite ibibazo biri by'itembera ry'amaraso, abandi bafite ibibazo by'imitsi. Ni ukuvuga ngo nubwo twavuze icyo cyiciro ariko abenshi bazira kuba bafite ibindi bibazo bituma bagwa mu gihe bari gukaraba. Ibyo ngibyo byiyongeraho ahubwo n'ikindi uburyo dukora position dushyira ibintu wenda ibikoresho twifashisha mu gukaraba, yaba ari amasabune, amashampo. Akenshi usanga hari igihe dushe uba wayishyize ahantu ku buryo bigusaba kwihindukiza kugira ngo ubashe kugera kuri icyo kintu. Icyo gihe biba bisaba ko n'izindi imbaraga zindi uba uri gufata. Mwarimu mudusobanura uburyo umuntu wenda kujya muri dushe nabyo bitewe n'ahashyira ibikoresho akenera mu gukaraba bishobora kuba byamuteza ibyago byo kuba yagira ibyo bibazo byo kugwa muri dushe akaba yagiriramo ibibazo. Ibyo twari turi kubivuga mu bigendanye n'izindi mbogamizi zishobora gutuma umuntu ashobora kwitura hasi muri dushe. Ni ukuvuga ngo nimba wafashe nk'isabune, wenda amazi ari guturuka imbere yawe, isabune yawe kuyifata inyuma, ushobora kwibeshya wajya guhindukira nk'uko bisanzwe mu buzima busanzwe ukawagira risike zo kugwa. Ariko cyane cyane tukibutsa ko bigendanye nanone n'ubuzima bwawe ko waba buhagaze. Ushobora kuba wari usanzwe urwaye ufite intege nkeya, ushobora kuba wari usanzwe wenda ufite ikibazo cy'imitsi n'ubundi wahindukira gatoya ugasanga nk'akaguru ntigafashe neza. Byiyongeraho n'ubundi uburyo twubaka muri no minsi ibyo twakwita iterambere, usanga dushe twashyizemo amakaro hari kunyerera. Uko hanyerera amakaro arakomeye, nunyerera wahashyize n'urufuro rw'isabune, noneho uzongera risike yo kuba wagwa ukaba wagira n'ibyago bikuviramo n'urupfu. Tuvuye rero kuri icyo wenda ikintu umuntu ashobora kuba yakwibaza tukiri kuri iyi ngingo, aho turimo kuganira nyine ibi byo kuba muri dushe hari abantu bibwira ko umuntu yaguye muri dushe aba yagira gutya bigatuma apfa, akaba ariyo mpamvu yonyine yatuma apfa. Ariko mudusobanuriye ko urebye bafite izindi mpamvu z'uburwayi zishobora kuba arizo zituma apfa, bikaba ari ukugwa nk'uko yagwa wenda ahandi. Ubwo rero wenda nk'ikintu navuga ngo nifuza ko nacyo wenda badusobanuriraho ni ukuba ese dushe tuvuge izi ngizi wari tubwiye kuz'amakaro, hari n'iziba zirimo sima ariko hari n'izo mu biturage ziba ari ibitaka bisanzwe. Ubona ibyago hagati y'ibyo byiciro by'abantu bakoresha ibyo byiciro bitatu, ibyago byo kuba bagwa bakagira ibibazo birangana cyangwa harimo ikinyuranyo? Harimo ikinyuranyo byumvikana. Nta toilette n'imwe cyangwa se dushe idashobora kuguteza risike. Urugero nka ziriya zo mu cyaro, abazizi buzi ko umera nk'uwicara. Biriya nabyo urumva wa muntu wari usanganywe ikibazo cy'imitsi agiye kwicara, ashobora kujya kwicara akaba yasubira inyuma ugasanga kubise nk'umutwe hasi. Ikiza cyaho ni uko wenda uzasanga nanasubira inyuma, uzasanga wenda bigenda bivugururwa mu byaro, uzasanga wenda iyo toilette yari yubakishije ibyondo. Urumva ko kuba yakwikubita ku rukuta rw'ikaro no kuba yakwikubita ku rukuta rw'ibyondo biratandukanye. Hari naho mu cyaro wenda ashobora no kuba yakwituraho wenda ari n'ibyatsi cyangwa se ari nk'ibati, ari igice cy'ibati atari urukuta rwuzuye. Urumva ko mu by'ukuri ugereranyije ibyago byo kuba wakwitura muri dushe bigenda byiyongera ukurikije ibyago byo kugwa ndetse no kuba byakuviramo ingaruka bigenda byiyongera bitewe n'ibikoresho dushyira muri dushe. Tutirengagije ko na za dushe zo mu cyaro usanga kenshi ari kunama agiye gukura amazi mu ibase, ushobora gusanga yunamye agakubitamo umutwe. Ariko akubisemo umutwe, niyo mpamvu wenda abo ngabo utazabamenya, nta kibazo azagira, wenda ntazakomereka cyane. Abo ngabo azaba yituyemo, kandi wenda yaramuka yituye ku ikaro byari kumuviramo urupfu, ntuzabimenya. Ari nayo mpamvu akenshi uzibaza ati ese kuki abantu benshi bagira ibyago byo gupfa wenda bagwa muri
dushe ziri moderne niko nabivuga kurusha dushe ziri traditionnel. Ku kindi kibazo yenda umuntu aguyemo nta bindi bibazo yari afite by'ubuzima, hari ukuntu umuntu ashobora kugwa wenda akagusha urubavu, hari igihe n'umuntu ashobora kugwa arambaraye gutya agakubita iki gice cy'imbere hasi, hari n'igihe umuntu agusha iki gice cy'inyuma, bamwe bakavuga ngo iyo umuntu agushije ngo akagatwe iki gice cy'inyuma cy'agatwe ngo niyo agira ibyago cyane byo kugira ibibazo bishobora kumuviramo urupfu. Ese izo position uko ari eshatu zo kugwa hari ifite ibyago kurusha indi? Aho ngaho waba utanze urugero, ntavuga ko rudafite ishingiro kuko ntaho uhitamo kwako. Mu by'ukuri twese turabizi, waba uri kugwa ku muhanda ugushije umutwe ufite ibyago byo kuba wagira ibibazo kurusha wagushije akaguru, kuko turabizi ko umutwe ni nka moteri, niwe udutekerereza. Usanga kenshi wagushije umutwe n'ibindi byose kubera ko umutwe ukontorora ibindi bice byose, usanga n'ibindi bibazo bivuka. Mu by'ukuri position wagwamo wagwira yose ugushije umutwe, ibyago byo kuba wagira wakwangirika cyane ndetse harimo n'urupfu biba biri hejuru. Ibi none biriya ni ukwivugira gusa byo kuvuga ngo yari aka gace k'inyuma k'umutwe, akangaka ntabwo nzi uko bakita mu Kinyarwanda, ariko niko benshi bagiye bakeka ko umuntu agira mu ibyago birushijeho kuba byapfa, uretse no muri dushe ngo n'ahantu hatandukanye umuntu agusha agace k'inyuma. Wenda ibyo ngibyo icyo nabivugaho ku bantu wenda bize ibintu by'amagufa kandi cyangwa se twese twayizemo mu cyiciro rusange, ahangaha aka gace k'inyuma nk'uko mwari mukavuze harimo iteranyirizo ry'amagufa. Usanga amagufa ariho ahurira, hari irigufa ryo ku rusaya rw'inyuma, hari rwo ku ruhande no ku wundi musaya, ndetse n'irigufa ryo hejuru. Navuga ko inyuma harimo uruhuriranye rw'amagufa, ariho navuga ko ni mu gice twavuga ko cy'amagufa y'umutwe yaba yoroshye, bityo ku buryo ukigushije haba hari ibyago by'uko bihita bigera no ku bwonko. Mu gihe nk'iyo ugereranyije, iyo ugushije nk'iri gufa ry'imbere hano riri mu magufa akomera cyane, ariko nta gufa rikomera burya ryakomera kurusha ibuye cyangwa iryo karuba wagwiriye. Mu by'ukuri ni nk'uko twagerageza kubihuza, ariko icyo twafatamo nk'isomo nuko igice cyose wagushije umutwe uba ufite ibyago byo kuba wagirwaho ingaruka zikomeye cyane. Tujya gusoza rero, mwigeze kuvuga nubwo wenda mutari engineer mu bwubatsi, ariko mukavuga ko n'uburyo wenda dushe zimeze zishobora kuba zateza umuntu ibyago byo kuba yagera gutya akaba yakwitura hasi akagira ibyo byago by'uko ubuzima bwe bwajya mu kaga. Abantu bakwiriye ubundi kubaka dushe mu buryo bumeze gute ugeranije mu bijyanye mwebwe na domaine y'ubuzima, ku buryo byarinda ubuzima bwe kujya mu byago byo kuba yagira ibibazo nk'ibi turimo kuvugaho? Urakoze cyane, ni ikintu cyiza cyo kuganiraho, koko ntago ndi umwenjeniyeri mu kubaka, ariko icyo natangaho inama nuko dushe cyangwa se yaba ari ibikoresho dukoresha byaba byiza bitanyerera. Ikindi cya kabiri ni ukureba kuri position y'ibyo bikoresho, cyane ibyo dukoresha aho dushyira ibikoresho, ku buryo haba haringaniye tubifata byoroheje. Twibanze cyane ku gukaraba, ariko twirengagije n'ingaruka n'ibikunda kuba nk'iyo umuntu agiye kwituma bisanzwe, aho umuntu naho ushobora gusanga ari kumanuka cyane bikaba byamuviraho ingaruka zo kugwa. Aho ngaho niho twavuga ko burya kuri toilette hakagombye kuba hariho nk'akantu ushobora gufata siritu, cyangwa se cyane nk'izo toilette z'abantu bakuze. Twabonye ko ibyago bigenda byiyongera uko imyaka igenda yiyongera, ukaba ufite nk'akantu ku ruhande byibuze ushobora kuba wafataho. Ikindi mu gihe wicaye ku buryo uba utari nko mu kirere, aho uba wicaye ukaba wagafataho ku ruhande kakaba kakurengera, bityo na za ngaruka uramutse ugize nk'isereri. Mwabisobanuraga uburyo ari byiza ko yenda nko mu bwiherero aho abantu bagiye kwituma, nibura ari byiza kuba bagira nk'akantu umuntu mu gihe yicaye afatisha intoki ku buryo agize ibyago byo kugira isereri gashobora kuba kamuramira.
ibyo nabyo ni no kuri dushe na dushe hari akantu ushobora gufataho. Urabizi ko niyo ugize isereri ugashaka umuntu dushaka ikintu twiyegamizaho, uramutse ubonye nk'icyo wiyegamizaho nabyo byakurengera. Ikindi ni uburyo ntekereza bifite na impact cyane ku buryo umuntu ashobora kugira ibyago byo kudapfa. Uburyo dukinga inzugi zacu muri dushe, usanga kenshi nk'iyo umuntu agiye gukora dushe urugi rukingurirwamo, ku buryo nimba ugize ibyago byo kugwa urugi urarwifungira, urarwaye inyuma y'urugi, ku buryo n'uwaturuka hanze aje kugufasha atabasha kukugeraho kubera yuko umeze nk'uwarushikamiye wikingiranye. Byaba byiza muri icyo gihe inzugi za dushe cyangwa se na toilette ziramutse zifungurirwa inyuma, ku buryo nibiba na ngombwa umuntu uje kugufasha abasha kukugeraho. Ikindi wenda ntekereza ko n'igihugu cyacu kiri gushishikariza abantu cyane, ni mu rwego rwo kwisuzumisha izi ndwara twavuga zidakira, ku buryo umenye uti nubwo nkoresha dushe, nubwo mbayeho gutya, ariko mfite ubundi burwayi, ku buryo umenye uko witwararika, bityo wajya no muri dushe ukaba utakinga, kubera yuko ibyo bintu bishobora kukubaho. Bikamenya uburyo ushobora kwitwararika mu bintu nk'ibyo ngibyo, kubera ko uzi uko ubuzima bwawe buhagaze. Ntababeshye, mu by'ukuri abenshi ntabwo tuzi, cyangwa se mu banyarwanda ntabwo bazi indwara bafite. Nashishikariza abantu kugira ngo bisuzumishe, bajye kwa muganga, babashe kumenya uko bahagaze muri rusange. Ku kijyanye n'isuku muri dushe, hari abo usanga nyine hajemo n'urubobi, wenda arangije no gukaraba ntakurura amazi ngo agende. Icyo nacyo wenda mu buryo busanzwe nacyo gishobora kubangira ngo cyatuma wenda umuntu yagira n'ibyago byo kunyerera ugasanga araguye. Burya rero hari twavuze dushe, tuvuga isuku y'umubiri. Byantangaza hari umuntu ujya gusukura umubiri we adasukurira aho usukurira. Mu by'ukuri ahubwo wenda kuri ibyo by'urubobi waruvuze, ibyo ni ibintu ntakereza ko bitakagombye kubaho, kuko niba umuntu ugiye gusukura umubiri wawe wakagombye kubanza gusukurira aho usukurira, nko muri dushe. Dushe igomba kuba ari ahantu hameze neza, ariko niba hari naho biri urubobi narwo urumva ko ni ibintu binyerera, agomba kurukuraho, ariko rwose n'urukuraho akanigaya. Ikindi wenda ahubwo ni uburyo nk'isabune. Isabune cyane cyane ubona ko iyo dukaraba usanga nk'urufuro hari ababa bafite, ugasanga urufuro ruri kuguma ahantu hamwe. Byakabaye byiza ku buryo cyangwa n'utuvungukira tw'isabune, n'utuvungukira tw'isabune, utwo tuntu twose dushobora kunyerera, ko twakagombye kuba duhita dukomeza tutirundanyije ahantu hamwe, kuko nabyo byaba mu ngaruka zishobora gutuma umuntu anyerera. Dr. rero tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu, wenda ikibazo cya nyuma umuntu yabaza ni nk'ino zabo ikiganiro nk'iki ngiki kiba kigamije guhugura abantu bakagira ubumenyi nk'ubu ngubu kuri ibintu. Mu gusoza ndagira ngo igitsindagire cyumvikane wenda neza ku batabasha kucyumva, iki kintu cyo kwishyiramo ko kugwa muri dushe byonyine ari byo mu gusoza nk'umwanzuro, ibyo abantu bishyiramo ko ari byo byica umuntu, kandi hari impamvu zitandukanye zishobora kuba zatuma agira ibyo byago byo gupfa. Dusoza ikiganiro, twakagombye kumva yuko uko umuntu agwa muri dushe ni nk'uko agwa ahandi hantu hose. Uko ugwa mu muhanda, uko ugwa muri quartier uri gutembera, ni nako ushobora kugwa uri muri dushe. Ibyo ngibyo nashishikariza abantu ku byatuma umuntu agwa, ariko nanone nongeraho ko ibi bintu byo kumva yuko umuntu yaguye muri dushe yapfuye, ntago ari byo gusa. Ntekereza ko ntago ari byo, ahubwo hari ikindi kintu umuntu aba atamenye. Wenda mu Rwanda turi kugenda dutera imbere no kuba twasuzuma abantu bapfuye, dufite forensic bureau. Mu minsi iri imbere wenda tuzajya tubasha no gukora ubushakashatsi. Ubu mu Rwanda henshi iyo umuntu yapfuye na urupfu rudasobanutse, akenshi ubona yuko badufasha cyane. Mu minsi iri imbere tuzabasha kumenya mu by'ukuri ikiba cyabiteye, ariko ni ibintu byakorewe ubushakashatsi. Abantu benshi usanga bafite ubundi burwayi basanganywe butuma bagira isereri, bakaba babasha kugwa.
ahubwo ubwo burwayi tugerageze natwe tubwisuzumishe, dutegure neza aho dukorera dushe cyangwa se tujya muri toilette kugira ngo tubashe kurinda ubuzima bwacu neza. Ndumva aricyo natanga nk'ubutumwa. Mwakoze cyane, turabashimiye namwe.